Ndabireka, numva umugongo uragudutse. Ntabwo, ariko ibintu maze iminsi mbirota. Bambwiye ngo nyine ngo njye nkigera ahangaha mvuye mu kazi, barambwira ati: "Uwo mukobwa witwa Mutoni ngo baramwishe, ngo bamwishe bamukebaguye, bamukebye ijosi." Wari usigaye mu kabari nyine we na Mucoma bonyine gusa. Ubwo nyine ngo Mucoma niwe bamuteye icyuma hano. Ubwo Mutoni nawe ntabwo yari kwizera ko Mucoma yamutera icyuma, kuko umuntu bari basanzwe babana bisanzwe, bahoranaga banatana nyine, batahira rimwe nimugoroba nka kwa kundi nyine nijoro. Ntabwo bisa nkaho yamuturutse imbere rwose bamutera icyuma, bisa nkaho yamuturutse inyuma akabona kumutera icyuma, kuko ntabwo yari kuba amuhagaze imbere, ntabwo yari gupfa kumushora. Nubwo yamuturutse inyuma nabwo kandi bahanganye, nibwo ubundi iryo koti rye ryagiyeho amaraso. Toni hano yapfuye, ngo bamukase izosi, bamubonye bamukase izosi, bakamutera n'ibyuma mu mbavu. Bamukase hano mu izosi, ngo ikindi bakimukubita mu mbavu hano. Ashobora bakeka ko nyine ko bamukase ijosi, noneho harangije aravirirana nyine, ngo yari basanze ari imbere y'umuryango, ngo iruhande rwe yari ari ingufuri irimo gufunga. Mu by'ukuri rero Mutoni yari umukobwa mwiza, yari mwiza imbere n'inyuma. Ni ukuvuga ngo ku isura yari afite, ubona ari umukobwa mwiza, ariko n'imbere mu mutima. Nk'abandi ngo anagaragare hano. Nuko baravuga bati: "Cyakoze ka Mucoma baragafashe, niko kari gusubiramo uko byagenze." Toni yakinguraga akampamagara, banyita mu masoro ubwo yakinguraga. Wihangane. Atabanje kumpamagara. Mutoni rero urupfu rwe rwose, aramutse afashwe nawe ni ukumushyira ku mugaragaro, twese tugashondaho. Mwese. Ko ntabwo yakoze ibintu byiza. Urupfu rwa Mutoni rwatubabaje cyane, twagize agahinda gakomeye kuba Mutoni yapfuye atarwaye. Ejo yari ari muzima, twamurebaga, bwacya mu gitondo twumva ngo Mutoni yishwe. Icyo ni ikintu cyatubabaje cyane. Icyo ngewe ndi gusaba by'umwihariko, kugira ngo n'abandi bose babibonereho urugero, ni uko umwicanyi nafatwa. Ambwira ati: "Ntiwambare inifomo, wambare civil." Kubera ko yampaye ibimenyetso by'uwo muntu ndi bufate. Mu kuhagera, Mucoma twahuriye hano mu muhanda, mpita mufata. Mu kumufata nahise mpamagara abayobozi banjye, barahagera, bamwambika ipingu, bamwicaza hasi, bamubaza amakuru uko ameze. Yemeye ko boss wiwe, ari we boss w'icyokezo, ari we wamwishe, ariko yamwishe nawe ahari. Bafashe ijosi bararikata, bamukase hano k'inyuma, hasigaye gafashwe n'uruhu rw'inyuma gusa. Ijosi rwose? Barikuyeho. Bamukinje ubwo nk'abakinje ihene. Ni nk'uko wafata inka ukayikata cyangwa ingurube. Genda saba uratsinze icyo. Mu nzu n'undi bari abantu babiri, Umucoma n'umukobwa wacuruzaga akabari. Bo nyine twaje guturwa mu gitondo tugiye mu kazi, twumva ko umukobwa yitwa Umutoni Wase. Mutoni Wase. Yari arimo acuruza akabari aha ngaha, tumumenyera acuruza. Ubwo mu gitondo twatunguwe rero no kubona Umutoni Wase yapfuye, bamuteye icyuma mu ijosi, bakimutera mu nda. Aribwo twabitse nyine dusanga Mutoni yapfuye. Ubwo ubuyobozi bwaje kuhagera, bumaze kuhagera bwakoze ibyo bugomba gukora. Umutoni Wase bamujyanye kwa muganga nyine kumukurikirana, ariko biri kuvugwa ko ikote ry'uwo muntu wari ritwaye yaje kwirukanka, ikote rita hepfo iriya mu gishanga, ariko ubuyobozi bwaribonye. Mwebwe mwahageze nka sangahe kugira ngo mumenye ko Mutoni yitabye Imana? Urabona hano akazi gatangira saa 11, twahageze dusanga Saa kumi byabaye. n'imwe za mu gitondo. Mwabimenye gute kugira ngo muze guhita mumenya ko aho hantu Mutoni yacururizaga? Mwahageze gute kugira ngo mumenye ko yapfuye? Urumva ikintu kiraba kenshi na kenshi, tugatinya wenda kuba tugahita tukitinya gukonfirima. Burya ikintu kivuzwe ni ngombwa kujya kureba. Twagiye tubyumva mu mihanda hirya no hino, uhageze umwe haza babiri, bakaba batatu, nibwo abantu bahita baba benshi cyane, abaturage bakaba benshi. Byaje kurangira nyine inkuru imenyekanye n'ubuyobozi burabimenya. Ese muri biri kuvugwa ko ari Mucoma we waba wamwishe? Biri kuvuga ko ari Mucoma bamwishe, kuko Mucoma si ubwa mbere yaranafunzwe, n'undi yakoraga amafunguwe. Yari yarafunzwe? Azira iki? Ntabwo nta makuru mfite y'icyo yari yazize, ariko n'undi yari afunguwe. Wenda bareba nk'abaturanyi be, hano hari imiryango bagiye baturanye, wabaza. Yego, nkawe nk'umuturage wakoreraga ahangaha ndetse ukaba umunyonzi wagendaga muri izi karitsiye, ubundi umubano wa Mutoni ndetse na Mucoma wari umubano wari uhagaze gute? Wenda iby'umubano biragoye kuba wenda twahura nkata nkubwira ngo runaka bari babanye bate. Amakimbirane yo ntabwo yabura mu kazi, urabizi. Anytime urakora ukanahomba, anytime ugakora ukunguka, ntabwo wamenya ikintu bapfaga, ariko amakimbirane yo ntabwo yabura ku bantu baba bari kumwe. Ntabwo bari batuwe basere.